umutware w'abasirikare aramusubiza ati mwami ntibigwiriye yuko winjira mu nzu yanjye ahubwo tegeka gusa umugaragu wanjye muri 2:4 baramubwira ngo habonetse mu isoko ry'impu impu z'ihene mu Kigali burungu y'urwicya ukamenya Kigali ko kumira gatatu y'abamuguzi agurisha saro aragenda arambura impu z'ihene arampamagara arambwira ngo ngiye i Kigali njyana impu 200 Kigali nasagura itike yanjye n'iyawe tujyane i Kigali n'inshuti yanjye tujye kugurisha impu niba bizinesi ikomeye njye nawe tuzacuruza impu tuzana inyasi tugeze Nyabugogo tujya ku ibagi tujyanye impu aho bazigurishiriza bazirebye barambwira ngo nta na rumwe ruzima rurimo Yesu turi kumwe kukoze neza kushobora byose nubwo naca mu bikomeye ndabizi neza kuwanishije tujye uganira ijambo rivuga ngo Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe haleluya amaboko afashe umugabo wawe amureko ntabwo imyaka ufite wari kugukirya iwanyu wakabamiye iwawe amaboko afashe umugabo wawe amureko wagusorewe amaboko afashe umugore wawe amureko wagushomeri amaboko afashe akazi kawe akarekure wakurwaye amaboko afashe gukira kwawe arekure kugira ngo byumvikane mpagaze kuri Telecom na afite telefoni ka Motorola nari ndafite mu mufuka igihe bisi ije babyigana burira n'uriye telefoni bayikuramo bateramo igipupi cy'abana cy'iki telefoni none akora ku mufuka mva mfite telefoni tugeze i Nyanza kwa Haji bavamo ngo bajye kugura amata nanjye ndeka telefoni abanya Kigali mbabwire ko tugeze aho kwa Haji nkuyemo mbona ikintu cy'ubururu nkoze ku matoshi mama fungu inyuma sanga mama uyu yari ese zakiye Amen. Nishimiye kuba hano. Nishimiye kuba imbere ya mwese. Amazina ni Hirwa Penny Christella. Ni umunyarwandakazi. Thank you.
Masengera ngo Boniface ni Papa Benny. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Nitwa Jean d'Arc Mbarushimana. Ni Benny, vraiment mon corps est wanjye. Dukunda gukorera Imana. Imana twamwishe. Abantu muririmbyi ndirimba muri Kora Shalom. Nayiririmbye mu ndi munsi ya Benny. Dusigayemo turi babiri batangiye iyo korari. Imana iduhe umugisha. Turashimira Imana ko nabazanye. Reka tubakomere amashyi menshi, reka tubakomere amashyi. Uyu munsi ndasetse, umutima wanjye uranezerewe. Mureke mbabwire, dufite umugisha uyu munsi. Igihe cyacu ntabwo kiba gihagaze, kiba cyihuta. Mubwe wacu tugira amahame tugenderaho kandi tuziranyeho twese. Iwacu havuga uwatumiwe. Igihe watumiwe rero ni njyewe uri buze kuvuga. Ariko kubera ko Shuma yabivuze, Benny ni umuririmbyi, Benny ni umuvugabutumwa. Sobolo twagendanye kandi akaba yiguma avuye ku ishuri, y'iminota ibiri umushumba yari yavuze agenda yitanga nyimuhereza ku yanjye azabaramutse noneho aza kuza gukomeza.
ariko atubwiye uburyo dukunda n'umudamu akidekanira ngo aradukunda. And when they tell us the pastor told us that they love us and his wife declared that how much she loves us. Kumvise tugomba guha agaciro urwo rukundo badukunda. Kumvise tugomba guhereza agaciro urwo rukundo badukunda. Shimi umuryango. I thank my family. Ni abantu bambaye hafi. There are people who were near me all this time. Nta wundi mugore bari kumushobora. Kandi ntaba nta wundi mugabo wari kumushobora. Turashimira Imana. Turabakunda. Dushima Imana tugatwigiza abakozi b'Imana. Abakomera amashyi mushoboye kubica. Impamvu itumye nshima ko Imana iduhaye kumara imyaka 12 turi muri uyu mujyi wa Kigali, turi umuryango, natinyaga Kigali. Nababwira uburyo butatu natinyemo Kigali. Bwa mbere ngera i Kigali hari muri 2007. Muri 2004 nahuye n'umuntu arambwira ngo ndagukunda urubuga butuma bwiza. Ufite salon de coiffure ndogosha. Ntogosha. Nzakogosha. Niyo mvuga ko mbere nzajya kogosha. Ndogosha yagisha mu gihugu. Muri 2007 baramubwira ngo habonetse mu isoko ry'impu, impu z'ihene, mu Kigali mu rungu rw'icyaha ukamenyeza Kigali ngo kumvira gatatu y'abaguzi. Agurisha salon. Aragenda arambura impu z'ihene. Arampamagara arambwira ngo ngiye i Kigali. Njyanye impu 200 i Kigali, nasaguye itike yanjye n'iyawe, tujyane i Kigali n'inshuti yanjye, tujye kugurisha impu. Niba business ikomeye, njye nawe tuzacuruza impu. Tuzana inyasi, tugeze Nyabugogo, tujya ku ibagiro, tujyanye impu aho bazigurishiriza. Bazirebye, barambwira ngo nta na rumwe ruzima rurimo, zose zarapfuye. Kandi amafaranga yose yari yayishyuye itike, turasubirayo n'ay'impu, ubuzima bugakomeza. Impu barazijugunya. Tugeze muri gare Nyabugogo saa moya z'ijoro, amatara araka. Abikiganza arambwira ngo mubaye tuzabonana. Nta hantu nzi iyo bari guhera ngiye mbona amatara aratse. Haciye iminsi itatu biba ngombwa ko mushaka ndamubona. Amperekeje tugeze Nyabugogo, ashyira kuri ono telekomu, arambwira ngo urahaguruka saa yine, ngiye gusigara nshaka kuzinga i Kigali. Mpagaze kuri ono telekomu nari mfite akatelefoni ka motorora nari ngafite mu mufuka. Igihe bisi ije babyigana burira n'uriye telefone bayikuramo bateramo igipupe cy'abana kiri telefone. None akora ku mufuka mva mfite telefone. Tugeze i Nyanza kwa Haji bavamo ngo bajye kugura amata. Nanjye ndeka telefone abanyakigali mbabwire ko tugeze aho bita kwa Haji. Mpuyemo mbona ikintu cy'ubururu maze ku matosha mama pere. Mfunguye inyuma nsanga amabuye yaje. Ese zaba i Kigali. I Kigali ndahita ngeze zaba. Nyina agashyira muri ndaka i Kigali. Muri 2012 ngira amahirwe Imana bakubatura ndaza mu rugo. Ngira madamu nshaka guteka inyama nkazi nyama zisigaza kubera ko numva bimbuye inyama n'ubugari. Ibyo biryo byo kwiba iwacu bagenda iwacu barabizi na pasta bwo nta byo bugaraje iwacu nawe. Aho ubugari bwo ku rwego ruhambaye cyane. Ngira madamu guteka ubugari n'inyama zijya zihabi. Arambwira ati Shanta umukozi wacu azi guteka ubugari ndateka isoko. Tegeka gusa. Tegeka gusa. Umugaragu wanjye arakira nasubiramo. Umutware w'abasirikare aramusubiza ati mwami ntibikwiriye yuko winjira mu nzu yanjye ahubwo tegeka gusa. Umugaragu wanjye arakira. Ezekiyeli bice 33:22. Ezekiyeli 33:22 dusome 33:22 Ezekiyeli. Nicyo gituma umwami Uwiteka avuga ati dore nibasiye Farawo umwami wa Egiputa nzamuvuna amaboko yombi uko nabanje kuvuna mvune n'ubusigaye ku gikomeye kandi inkota iri mu kuboko kwe nzayigusha hasi. Asubiramo. Nicyo gituma umwami Uwiteka avuga ati dore nibasiye Farawo umwami wa Egiputa nzamuvuna amaboko yombi uko nabanje kuvuna mvune n'ubusigaye ku gikomeye
kandi inkota iri mu kuboko kwe nzayigusha hasi. Nimutarambirwa turasoreza muri Rusi 2:15. Rusi ibice bibiri umurongo wa 15. Rusi 2 umurongo mugufi umwe wa 15. Ahabonye dusome Bibiliya iravuze ngo ahagurutse guhumba, nibyo Bowazi agira ati ategeka abahungu be ati ahumbe no hagati y'imiba imu mucyaha. Ndasubiramo, ahagurutse guhumba, Bowazi agira ati ategeka abahungu be ati ahumbe no hagati y'imiba imu mucyaha. Tujye uganira ijambo rivuga ngo Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe. Bowazi ategeke amaboko afashe ibyawe. Haleluya. Amaboko afashe umugabo wawe amurekure. Ntabwo imyaka ufite wari ukwiye kugukirya iwanyu wakavamo iwawe. Amaboko afashe umugabo wawe amurekure. Wamusore we, amaboko afashe umugore wawe amurekure. Wamushomeri, amaboko afashe akazi kawe akarekure. Wamurwayi, amaboko afashe gukira kwawe arekure. Kugira ngo byumvikane, ngwino wicaranye ngo uyu mugoroba amaboko afashe ibyawe abirekure. Uyu mwaka utari warangira, amaboko afashe ibyawe abirekure. Amaboko afashe perimi yawe ayirekure. Amaboko afashe imodoka yawe ayirekure. Amaboko afashe viza yawe ayirekure. Maze kwigisha abakristo babwira pasiteri ngo uriya muntu uraduhe nimero mu iteraniro. Pasiteri arambwira ngo watanga nimero. Ntanga nimero, nditahe. Ngeze itumba ryamye nijoro mbona nimero irampamagaye. Umuntu arambwira ngo mutaye dodera mu cyara i Butare. Mu gitondo uzinduka kuri aterete utire tuvugane. Mu gitondo ujyayo. Ngeze arambwira ngo umuntu yampaye nimero yawe. Yambujije kukubwira uwo ari we. Yambwiye ngo nugera hano ube ibitambaro biha uhitemo igitambaro wadugamo ikote. Kubera ubwo wari uduhuza buri kamwe uturage. Nahisemo igitambaro cy'umweru, umweru, ndavuga ngo uzandodere n'iki gitambaro. Andodere ikote ry'umweru n'ishati n'ipantaro y'umweru. Hari kuwa gatanu, kuwa gatanu utajya kuri rero. Kuki umuntu aza kwihisha kuri ABPR ngo udatembe? Nzana nambaye ikote ry'umweru. Bari bakoze finisaje y'amakaro y'umweru. Mpagaze kuri ya makaro rya kote. Ndangije, maze icyumweru kimwe. Ndavuga ntiki Burundi bandumiye. Kandi udasa akaba yarambwiye ngo ntawe ugiye kuza afite ikote ko mbonye ikote wajya i Burundi. Ndamuhamagara ikote narayibonye ati tegura ufite vipu ufite pasipo ureze pasi ntindayigire. Fata ikote ryanjye n'ishati ifite ikote ry'umutuku nayo ari umukara. Ndi i Burundi ifite ikote rimwe n'ishati y'umukara. Banyakira muri sokariti barambwira ngo watumiwe n'icyo bita umoneri. Ni ibigo by'igisirikare n'igipolisi. Urajya ubwiriza mu gipolisi n'igisirikare kandi urajya ubwiriza ku manywa n'ijoro. Nijoro ndabwiriza ku munsi wa mbere. Kuwa kabiri ndabwiriza barambwira ngo uzajya mu ngagara muri sisi. Nijoro ntambara ipantaro n'ishati ikoti nka risi. Ku munsi wa gatatu rya koti ryari ryabaye shokora ryahinduka utamenya uko rimeze. Rigeze kuwa gatandatu n'umusirikare uvuye Somalia witwa Claude araza arambwira ngo mugabo bari kutwigisha neza none ko ushaka gukorera kwigisha wareza nkawukorera. Ni uwuhe kumbi yabonye ko ikoti nambaye ariko uhagararitse mu byahishura abaganga bantu bafite amaso ariko ntibabona. Ariko batumye kuragusa arangije yari yanyujije muri ijana abwira muri mukozi w'Imana ko
convenço o marido a qualquer que tava valendo as coisas quando tu deixa de contar a mariage o anime na quando deixa de contar o campo vai lá o casal já mulheres e filhos aonde vai quando tá ali ainda não lhe vira o jogo quando ele conta a chocolate express já ainda vai fazer a polícia na música o que mulher já mulheres não vai contar a chocolate inglês mas a frente já o jogo já vai muito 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 para mais tarde o homem quando a mulher de contar deixa a camarada mais tarde o homem já queres kuchume ndahitwa mu gipara ndataha kuwa mbere maze kwinish dusohotse hanze umuntu arazana ndamutsa muremure uvuga barambwira ngo nitwa pasi burya ku mama nari ijoro ryishaka turi ku umutima wanjye waguwe neza kuko ushaka ko kwambika imyenda wakambara ukumvura nyuzwe ni imyenda imeze gute turi kujya ngo rwo mabuwaza atenye kamwe ugafashe imyango mfana ni kitaka kota bi numva ko mpomenya ambwira ngo nacyo simye nafite niho nabona nayambara afata ukuboko ajyana ku modoka yaparitse hanze afungura butu y'inyuma akuramo kositimu umunani kava umunani kositimu kava umunani arambereza arambwira ngo ntasi ku kwambika aya ni amakositimu nakuzaniye ujye wambara umunani zisanga ebyiri zibaye zingahe nagiye kuri volukano fata butu ya volukano nimuribuje umurigezi utari narapakure fata tagisi vuwatiri nagenda ngeze aho nabaga pakure bije mu rugo mudamutse abantu barambwira ngo nonese mujye gucuruza imyenda ntihoya niyo kujya nambara ingana gutya njye nambaye ikanzu ya mushiki wanjye imyaka ibiri muri kora gukina nafashe ya makote ndayamanika ngo imana ni mana amaboko yarafashe imyenda yawe ariyo myenda ntabwo nza kubitindaho kuko mu bintu nasengeye imyenda amaboko iyo utari wasenga amaboko afashe ibya wa biyo kubuhera mu mwenda umuntu yakureba akakumenya kubera kutaryohindura ya makote sinza kubitindaho imana yaje irambwira ngo nzakwambika uranejeje umwaka wo hirya washize nagiye mu iduka kugura kositime kuri noheli ngiye kumva n'ukuntu nakoze ku iduka urahindukira ndamureba arambwira ngo rikorifasi ati kubera iki ati nyamubona kuri yutube ntawe ntiwaba wibeshye ahita afata telefone akandaba ati yusufu yego ni ngewe ati ujya gukora iki hano nje kugura ikote ati baguha irindi ni niba rimwe amaboko afashe kuwa kane w'icyumweru gishize ndahantu nicaye ndi kunywa agakofi mbona telefone yampamagaye ati nitwa Jacques ni umutare tugera mu isoko rya Nyarugenge ngwino nkubwire ndahagera arambwira ngo wari umuhaye nimero yawe urangemera ngo ufate mezire afata mezire dore ibyo bakoteye amaboko afashe ibyawe abirekure ibintu byawe birahari ahita amaboko abifashe agira ate Bibiliya yatubwiye ngo Bowazi ategeka abahungu be arababwira ngo mumureke ahumbe no hagati y'imiba ntimumucyane aba bahungu barafata uretse Kristo wategeka bakari kuri byabo ntabwo ari utazi gukora akazi kawe karahari ariko hari amaboko yagafashe Bowazi ategeke amaboko afashe akazi kawe akarekura imyaka itanu wicaranye diploma imyaka itanu wicaranye peyi imyaka itanu utagira icyo kurya ibiryo birahari amaboko afashe ibyawe byose bibiliya iki gitabo cya rusi ni igitabo gifite ibice bine kiri mu bitabo nasomye ishobora ntazi umubare wazo ndagikunda cyane iki gitabo kibamo abantu umunani kivugamo amazina y'abantu umunani habaho umugabo witwa Elimeleki hakabaho umugore witwa Nawomi hakabaho abahungu babo babiri uwitwa Mahaloni n'uwitwa Kiliyoni hakabaho abakobwa babiri uwitwa Rusi n'uwitwa Orupa hakabaho umugabo witwa Bowazi hakabaho umuhungu witwa Obedi Elimeleki bivuga ngo imana ni umwami Nawomi bivuga ngo ni inshuti Orupa bivuga ngo ni uwahindukiye Rusi bivuga ngo ni nyiragikundiro Mahaloni bivuga ngo ni umurwayi Kiliyoni bivuga ngo ni umunyantege nke Elimeleki na Bowazi bivuga ngo ni umucunguzi wacu wa bugufi Obedi bivuga ngo ni umurimo buri zina rifite icyo rivuze uyu mugabo n'umugore we bari batuye mu gihugu cyitwa Betelehemu Betelehemu bisobanura ngo ni inzu y'imitsima iyi Betelehemu bisobanura ngo ni inzu y'imana ni mu nzu y'imitsima mwakoze kuzi Betelehemu aha ni mu nzu y'imitsima aha ni mu nzu y'imana Bibiliya iravuga ngo Betelehemu
inzara mu nzu y'imitsima dufite inzara harimo urusaku harimo ibipindi harimo ikinya ukigomwa ibyawe ukaza ahangaha ugataha nta mutsima ubonye mu nzu y'imitsima hatera inzara inzara igitera mu nzu y'imitsima ngo inzara ngo itere Betelehemu yehova amagambo akomeye cyangwa ngo muze kumva ndabona na kamera zabaye nyinshi mubifate neza mwitonze muze kwita gushyiramo bya bikabyo byanyu mujya mushyiramo mukore impuruza iri fureshi mubere kure bimeze neza tutazashwana nawe murimo muranyumva Betelehemu mu nzu y'imitsima hatera iki inzara irya Elimeleki irya Nawomi irya Maharoni irya Kiliyoni inzara irya famiye inzara ibariye baravuga ngo duhumbe barangije bakora ikosa barahunga uriya mu nzu y'imitsima nubwo hatera inzara inzara yo mu nzu y'imitsima iraryana ariko ntiyica inzara yo mu gakiza iraryana ariko yaba yica kuba twarafunze yaraturiye ikaturya ariko nyirumwe bakaturya ati muri ejo zawe bakora ikosa baravuga ngo reka duhunge inzara tuve i Betelehemu tujye i Mowabu Mowabu cyari igihugu kirimo ibyo kurya bihagije ariko kivumye Mowabu mu isi y'umwuka ni igihugu kirimo ibyo kurya bihagije ariko kimeze gite wari ufite abantu bapfuye i Betelehemu barya i Mowabu bageze i Mowabu barya iby'i Mowabu ubu dufite abakristo bari indyo z'i Mowabu bararwaye tubana nabo abo ntibafashwa abo ntibuzuzwa abo ntibatura abo ntibabonekerwa mbega mwari ibintu byabagize ibiti indyo y'i Mowabu itwiciye abagore indyo y'i Mowabu itwiciye abavugabutumwa indyo y'i Mowabu itwiciye abahanuzi indyo y'i Mowabu itwiciye abashumba indyo y'i Mowabu itumariye abaririmbyi baririmbye i Mowabu barimo muranyumva bahunga inzara y'i Betelehemu bajya hehe bageze i Mowabu bararya barahaka ariko ikintu cyakorewe cy'ibiryo by'i Mowabu Mowabu barapfa barya neza ariko barapfa bibiliya yabwiye ko bamaze kugerayo Elimeleki Nawomi Maharoni na Kiliyoni ngo bararya bamaze guhemuka we bamaze guhemuka we imana ibitwaye umusaza Elimeleki barapfuye umukecuru ati imana ni ibicuruzwa rwose twari tuvuye aho inzara iri tugeze ahari ibiryo none turariye ntwari umugabo uzwa dufite abagore n'abagabo bavuye Betelehemu bahunga inzara y'i Betelehemu bageze i Mowabu bararya umugabo arapfa umugore arasiga umaze gusenga undi agasigara araryama muri iki Mowabu murimo muranyumva Mowabu dufite abagabo bapfiriye abagore baracyari bazima baracyakanyuka Elimeleki arapfa umukecuru abwira imana ati mpa ibi bintu nkoreye umubabarije umutima utwaye umusaza atabonye ibyiza ugiye kuduhereza umukecuru bari nk'abo gahinda Maharoni na Kiliyoni abahungu babo baravuga ngo duhoze mama marira dushaka abagore umwe ashaka umugore witwa Rusi undi ashaka umugore witwa Orupa baraza ngo umukecuru ni umukecuru tuzanye bakazana ntibagire ngo gahinda kabuze akibivuga abahungu be bombi barapfuye Mowabu barapfa umukecuru asigarana n'abakazana be bombi abonye ibintu bimubaye aravuga ngo ibi byo turi kujya mu Mowabu umugabo arapfuye abahungu barapfuye nsigaranye abakazana atera ifi asenga imana ya isirayeli arayibwira ngo mana kugira neza wampaye andi mahirwe ugasubira i Betelehemu kwa Mowabu ngo nimereye nabi imana arakubwira ngo Nawomi we burya ukiva Betelehemu ibyo kurya byahise sayiri zahise zera wapfuye kuhava gusa ibiryo biraboneka iramubwira ngo uhaye amahirwe ngaho utaha ngwino i Mowabu ngwino ngwino ugiye guhuzuzwa umukecuru aravuga ngo ma ntabwo nagenda ndasezeye bakazana bambaniye neza